bavuga kwigana ariko ukuntu kibimeze ari ikintu nyine nawe nyine ukora abantu nyine bakubona agahita bavuga ati nushaka ubivemo hakiri kare mwa abantu nka batatu bashaka kuguca intege sibyo babiri bakakubwira ati wowe komeza ati twe tukuri inyuma tu ngiye kugusuhuza aho ukurikiye TV ahora ukurikirana kuri channel ya YouTube Mbere Urwego TV. Amahoro y'Imana bane nawe wowe udukurikiye muri aka kanya. Nutarakora subscribe nakubitsa gukora subscribe. Yewana tuzatuguha ikiganiro cyose wumva ushaka muri comment, tubwire ikiganiro wumva ukeneye. Muri kumwe nanjye Sawa Kwizera nkuko bisanzwe. Uyu munsi ndi kumwe n'umuntu, kumwe n'umusitari wacu umuziki musanzwe mumenyereye abahasho nyinshi cyane. Tumwakire atwibwire. Waramutse neza boss wanjye? Ameze neza ntaribi. Meze neza? Nta kibazo kabisa. Ntago nakumenye. Ubundi keshi izina ntago ari ikibazo. Ikibazo ni ibyo tujya dukora tu. Noneho ukora ibibazo. Ukora ibibazo? Oya si ibibazo ahubwo uvuga ngo ku bantu basanzwe bamenyereye nitwa Niyo Design. Niyo Designer? Cyangwa Niyo Design? Niyo Design. Ariko Niyo Design? Niyo Designer. Niyo Designer? Ahubwo niki bimeze aribo benshi bajyaga bambira ati ngo banditse Niyo Design ntango bijya bibagora cyangwa bareba Niyo Design bagasana benshi cyane. Mpita mfata indi zina ryitwa Eyo Boy. Ni izina ryashimishije abantu benshi cyane kabisa. Kubona tu barinyita cyangwa yita. Ubu ujya uryita cyangwa abo niko bakwita? Oya. Bakwita Eyo Boy. Iyo mvuze Eyo Boy mba ngize. Iyo bavuze Eyo Boy baba barinyize. Baba bari kwisi. Bakwita Eyo Boy mbese? Eyo Boy. Nawe ukihamagara Eyo Boy. Ubwo se wiyita nde? Niyita nde? Niyita Design. Ababyeyi bakwise ndese? Niyonzima Innocent. Niyonzima Innocent? Hari umusore nzi mwitiranwa witwa Sawa Kwizera. Ukumva nyine ukumva ni rafiki yangu. Uramuzi? Kwizera. Kwizera ndikubona muzi tu wo kuri televiziyo. Ku Rwego TV. Niyonzima? Please. Meze ute se? Ni sawa tu ntari. Ngita Niyonzima Eyo Boy cyangwa se hajya ni? Niyo Designer. Niyo Designer. Yes. Hako ntago bivuze nk'abahanzi. Nk'abahanzi. Nkufite ku mutima nta nubwo wamvaho. Nkufite ku mutima nawagusimbura. Designer. Yo me ngita Eyo Boy. Eyo Boy's boy. Wagusimbura. Ninde wabwiraga se? Ninde wabwiraga? Ni wo mukunzi wanjye to. Ni nk'umukunzi wawe? Ni nk'umukunzi wawe se ko ntari kubyumva neza? Ese ni umukunzi wanjye. Wabwiraga umukunzi wawe? Impamvu uvuze ati ni nk'umukunzi wanjye nuko ari wowe ndi kubibwira tu. Ninjye uri kubwira ko mfite ku mutima? Oya ndi kukubwira ngo ni nk'umukunzi wanjye. Urukumva ndi kukubwira ni nk'umukunzi wanjye ndi kubibwira. Ikinyarwanda kiravuna. Ukunze kwivugira Igiswahili? Igiswahili tunzimo gikiyato. None twiganirire mu Giswahili rero. Ni gake kabisa. Gake. Icyo nyine vuga ngo gake mu Giswahili. Gake. Pola. Cyangwa pole. Pole. Pole se sinenzi ko ari iringara. Iringara. Byose urabifatanya rose Igiswahili. Ni byinshi nyine ugenda nyine ufatanya. Sinakubwira yuko ni benshi bajya bavuga Igiswahili ugasanga nyine gifanze Ikinyarwanda n'Igiswahili. Umuntu gifati ngo yakwanza ni gusobanurire. Urukumva nyine icyo ni Igiswahili kivanze n'Ikinyarwanda.
boy yo none se watangiye umuziki ryari? ndibuka ko natangiye umuziki muri bibiri ariko ntabwo natangiye nyine kwa kuvuga nyine kubyiyongoza nyine gushishura tukajya nyine turashishura nyine twabaga dufite nk'akarebo. Niyo ndirimbo washishuye bwa mbere? Nashishuye sinabashe kuba nayishyira hanze ariko narayishishuye tu. Indirimbo ya Diamond yitwa ngo iki? yitwa Africa Beauty. Iyo niyo muri bibiri harya? Oya nuko nyine twumvishe nyine dushimishije dabaturetse nyine tubikore tu. nyine maho akantu washishuye twumva. Umva nkusabe nkubwire ikintu kimwe, niwite ku magambo y'ab'isi bavuga. Umva nkusabe nkubwire ikintu kimwe, niwite ku magambo y'ab'isi bavuga. Ubishaka wananyizera kabisi bakubwira ko ndakigukunda my baby. Ubishatse wananyizera kabisi bakubwira ko ndakigukunda my baby. Nushaka unyumve. Uzi ko urenze wana ushishura. Nese iyo kava iri hanze wayishyize hanze? Sinigeze nyishyira hanze. Kubera iki siko numva ari nziza? Naravuze ateretse tu muri ibintu byanjye. Ushaka gukora utuntu twawe poye. Ahubwo turi kumva yuko gushishura tiye dufite impano tu ngo impano yo murayifite kabisa. Ubwo nyine watangiye ishishura nibyo byagwaye motivation yo kujya mu muziki? Ndi kugerageza nyine tukaya turumva nyine fresh nyine muri za bibiri utyo. Ese iyo ndirimbo niyo muri bibiri? Iyo ndirimbo nyine ukuntu kibimeze njye twatangiye dushishura, noneho bigeze aho twumva iyo ndirimbo irasohotse ariko ntabwo twigeze tumenya ati iyi ndirimbo yasohotse ryari. Sindimo kubyibuka. Turayishishura, turangije kuyishishura ntabwo twe turamenya kujya muri studio ngo ni ibiki. Turangije tugira ute tubaho bamwe bajya mu bihugu bigiye bitandukanye, njye ndasigara. Nakomeje nyine umuziki nyine 2017 imbangoza indirimbo yitwa iyanjye, numva ni sawa kabisa. Wakomeje kuvuga ngo tu ubwo bivuze ngo ntabwo ari wowe wenyine, hari abandi bantu mwakoranaga se? Abandi bantu twarakoranaga bahita mbese bajya mu bihugu cyangwa mwari groupe? Twari nyine ukuntu kibimeze ntabwo twari groupe, ahubwo bavuga ngo nuko twifatanyaga tukaba turepete ari igihe dushobora gukorana tu tukarepeta, twaheza kurepeta bikarangira noneho twapanga igihe cyo kujya muri studio bigapfa bikajya bipfa birangira nyine tubiretse nyine bamwe bagenda mu bihugu bigiye bitandukanye njye ndasigara. Ese kuki utagiye mu bihugu bigiye bitandukanye? Nyine wegere nko mu Burundi. Nyine ukuntu kibimeze numvaga yuko igihugu cy'u Rwanda n'ikindi gihugu cyakindutira. Ndavuga ati niba ari ugupfa nzanapfira mu Rwanda tu. Mbese uravuze uteka njye mu muziki niba ari ugupfa, nese umuziki ni intambara? Oya si intambara, abo bavuga ngo urambajije ese kubera iki ndagiye mu bindi bihugu, nawe mpita nkubwira ati nzaguma mu Rwanda paka ihereza ryanjye rirangiye. Meze neza ariko? Imeze neza ntari bitu. Ntajya ngo ntiwariye se? N'undi kenshi na kenshi ku bantu basanzwe bamenyereye ntago nzamura nyine, ntago nzamura ijwi cyane. Urizamura ari uko ugiye muri studio? Muri studio tu. Ambwiye ngo indirimbo ya mbere wayishyize hanze 2017. Yitwaga gute? Yitwa Unisame. Iryo jambo rivuga iki mu Kinyarwanda? Umbabarire. Unisame ni uruhe rurimi? Mu Kiswahili. Noneho iyo ndirimbo iri mu Giswahili? Hantu kwa nyine arimo unisame unihurumie, unisame ikishaka cyose nzakiguha, ikishaka nzakiguha. Iki nyine ivibinze tu. Unisame ni ibintu bishingiye ku rukundo, mbese wiririmbira urukundo gusa? Wiririmbira urukundo gusa? Oya ntabwo ari urukundo n'izo rwango tuzirahari. Ufite indirimbo y'urwango?
ko warakaye. indirimbo yitwa Marira. Ni urwango mbese. Ni urwango. Indirimbo ninde ya mbere yawe ninde wayikoze? Indirimbo ya mbere nabashe kuba nakora nayikoresha kwa Passion Pro. Nese ubundi bwira wambwiye ngo watangiye ushishura biguha motivation yo kugira ngo uririmbe wandike izawe. Uriyandikira? Ndiyandikira to. None se ni iki kintu cyatumye ujya muri studio uvuga tereka mfate decision njye gukora indirimbo? Umuntu wakongoje cyangwa amafaranga yabaye menshi? Oya, ntago ari kuvuga amafaranga yabaye menshi, ahubwo bitewe nuko iyo ndirimbo twabashe kuba twashishura, uwo twayiririmbiraga wese yavuga ati kabisa abana muraje. Noneho biravuga ati mu bitekerezo byanjye nkavuga ati ese ndetse gukora kiriya gihangano cy'abandi nkagerageza ngiye ubwanjye nkikorera icyanjye, byagira ute, byamereza n'icyizere cyo kugira ute cy'ejo tuhazaza tuhanye. Bitangenda ndayije kugenda nsanga umutipe ari muri studio bamwita Gashemaraki. Ndayije kugenda icyo gihe ndibuka tu bitewe n'iki n'amashyushyu nari mfite naraye muri studio. Ndi kuvuga ati ndanata binarangiye tu. Waraye muri studio? Uri gukorerwa n'umuntu wambwiye. Indirimbo se ya mbere yawe ifite video? Indirimbo yanjye ya mbere ifite video. Kwa nyine nukora password yano za channel yabaye nyine forget nyine twibagirwa nyine. Ngo password ya channel twarayibagiwe. Turangije kuyibagirwa aho ngaho nyine turabireka nyine. Ibibaho nibwo nyine muri 20 tubashije kuba twafungura indi yitwa Airboy. Y'ubu ngubu nandi gukoreraho tu. Imiziki yawe iri kuri channel yitwa Airboy. Ufite imiziki ingahe? Uti ko ari myinshi. Uriya ni kuvuze. Oya tuvuze video ni nyinshi. Ariko audio ni nyinshi kabisa. Audio zo ntago ziri kuri channel se? Audio ntago njya na uploadinga audio. Ndi gukorera ama videos. Video. Okay, video ya mbere nikoreye na Nemuji. Iya kabiri mbasha kuba nayikorerwa n'umugabo bita Black Orf. None se warumbwiye ngo hari imiziki myinshi muri rusange nyine indirimbo umaze gushyira hanze ni zingahe? Twitaye ngo video cyangwa se audio z'abantu bazi mbese? Iz'abantu bazi ni nka 12. Wari nyinshi. Ni nyinshi cyane kabisa. Umuntu yarambwiye ngo abahanze mu gihe amafaranga menshi. Wapi na amafaranga naga. Izo ndirimbo zose zumva zitarimo amafaranga. Nagahezo. Shatse wanyiheraho wa mugabo. Nagahezo. Nagahezo nakuvanga iby'amafaranga menshi. Nagahezo tu. Kwa kuvuga ati tu niyo mbonye nk'icyatanu cyawe 1000. Rukumva turagabana ingenda bika igihe cy'amafaranga kizagera cyo wa muziki amafaranga bisabwa nzafata nindaze kuyafata nyende ngiye gukora. Byose urabanza ugakora ukabona kujya muri studio. Ntabwo uratangira kubikora umuziki nk'akazi. Kishi na kishi uracyabona yuko tu abari ugushaka nyine izina iyo rirangije kuboneka ibindi byose biba byagize ute biba byakemutse tu. Ariho umuntu ukora ariko uvuga ngo nshaka amafaranga, ariko ngiye nkora ndi kuvuga ati reka bamenye amafaranga azaza nyuma. Muri iki gihe se ko gushaka amafaranga bisaba andi mafaranga? Byo birashoboka, ariko n'icyo bimeze uwo muntu aramutse amenye ntayo mafaranga yagira ute yaza. Umuntu se nakumenya azakwaka amafaranga? Nakumenya uwo muntu nakumenya azaguha amafaranga? Rese tuvuge mu rugero sibyo, uwo muntu aramutse amenye hakaba ngigitaramo sibyo, yavuga ati Airboy nshobora kumuzana nakagira ute nagasusurutsa abanyarwanda. Ukumva aho ngaho nyine nta mafaranga.
naramutse uvuze ati ngiye gukorera amafaranga abantu ntibamenye, nta kintu uba uri gukora. ni izihe nzozi zawe ubundi, ni izihe nzozi zawe mu muziki? Inzozi zanjye mu muziki, inzozi zanjye mu muziki ni uko nagira ute, nabana n'abandi neza, tugakora nyine ikintu nyine kigaragara. Ndavuga inzozi ubwo ni nko mu myaka nk'ingahe iri imbere? Wibona he? Inzozi zanjye ni uko nagera nyine natera ikirenge nyine mu cy'abandi nyine bari hejuru yanjye, nkabasha nyine kuba niteza nyine imbere nyine. None se ntabwo ujya upanga kuba wakora igitaramo cyawe kugira ngo abafana bawe nyine baze? Cyanjye hari igitaramo ngiye ubwanjye ndi gupanga, ishobora kuba mu kwa 10. Kwinjira zaba ari angahe? Kwinjira cyane n'ubuntu? oya ntabwo ari ubuntu, yaba make ariko yaboneke tu. yaba make yaboneke satu amafaranga tuzaba kugira ngo bitazananiza uzaba uri hasi cyangwa ube hejuru, tuzashyira hasi cyane tu. Uzashyiraho nko kuri 200? 200? oya nk'Icy5 gusa. Icy5 se urumva ari make cyane? Ni make ku buryo n'udafite naziguza tu. ahubwo ngiye nzinjirira ubuntu. wowe se bitewe nuko wowe keshi na keshi twaba tunaziranye tu, ntaho nakubwira ati ngwino tugende. None se ni izihe projet ufitiye abanyarwanda wenda hatarimo icyo gitaramo? Icyo gitaramo projet mfitiye abanyarwanda nuko mfite video 3 zizasohoka muri uyu mwaka. 3 zonyine? washyize hanze album se? Album nshaka kuzashyira hanze mwagura mwaka nyine. Nkurikije igihe watangiriye, sambwe ngo watangiye 2017 harya? oya natangiye muri 2000. Ndavuga indirimbo yawe ya mbere. 2017. nta album uragira se? Album n'ubundi biba biterwa n'ibintu ushaka tu. wowe ntabwo uyikunda? oya ntabwo wavuga ati ntabwo ujya uyikunda, aho kenshi na kenshi hari indirimbo zo ufite benshi baba batazi. ukavuga ati no nzabatungura, indaza kubatungura wumve ngo album yageze hanze tu. nibyo nshaka. Ese nk'iyo ugiye kwandika, ni ikihe kintu kijya kikwenspira ku buryo wandika indirimbo? Ikintu kenshi na kenshi ndagenda nkafata nka radiyo nyine, ntaza gufata radiyo tuvuge mu rugero nkayikonekita nyine na telefone nyine, nkagira ute nka melody nshaka nyine kuba nakoreramo, nakumva nyine bitari kumera fresh nyine, nkafata nyine nka recordinga, nakumva akaboro nkakoze neza, ngati kano ka melody ni keza cyane. Recordingira kuri radio nyine iyo ngiye kwandika ndagenda, nahise kugenda ngafata telefone ngayihuza na radio. Ufata telefone no kugenda? oya imba nicaye ahantu hamwe tu mu rugo tu, nkayihuza na radio. nahise kubihuza nkakora akantu, nahise gukora akantu nakumva kagiyemo fresh nkandika. nahise kwandika ngafata ya melody nkoreyemo, nkagira ute nkakomeza nkayibika. noneho iyo ndepese 2-3 ya melody mba nangije kuyifata mu mutwe, naza kuyifata mu mutwe ngagira ute nazajya muri studio, ngazajyayo ndi guhita. Mbese ugenda ufite na beat? oya ngenda melody urumva nyine iyo ufite melody, producer ubwo yakora iki? Ahita agendera ku byawe sibyo? iyo ufite melody uragenda bakagucyurira, bangaza kugucyurira tuvuge mu rugero akaguhereza nyine ngigihe nyine yaba yayirangije, bitewe nuko ntabwo wagigenda muri studio ngo bagucyurire beat ngo uhite unayikora ku kanya ngira zimeze neza, ntabwo yaba yuzuye. wowe uragenda, urangiza kugenda ukagenda bakagucyurira, barangiza kugucyurira
akaguhereza nyine igihe nyine yaza kuguhereza igihe ukazaza uje kuyumva wakumva nyine bimeze neza nyine nawe ugahita ugira ute ukora tu bitewe nuko kenshi na kenshi ntabwo waba umaze gukora indirimbo imwe ebyiri ngo uyoberwe ikintu kimeze neza n'ikintu kimeze nabi. none se ninde muntu w'umusitari wenda yaba mu Rwanda cyangwa hanze uko wemera? Nemera mu bahanzi barya ikintu na kenshi ntabwo navuga ati mu bintu nyine bibaho nyine ntabwo njye navuga ati ngo umuntu uri hejuru cyangwa iki oya aho njye umuntu njya nkunda nuko nyine yabivuyemo nyine umuntu bita Gisa cy'Inganzo. Gisa cy'Inganzo niwe njya mukunda cyane kabisa. none indirimbo zawe zijya kumera nk'iza Gisa cy'Inganzo? ntabwo navuga ko bimeze kimwe ariko nyine bishaka nyine kumera nyine kimwe nyine. nawe se ntabwo murakorana indirimbo? oya ntabwo twe twakorana indirimbo kenshi na kenshi hari igihe kigera ukavuga ati uyu muntu kuba mwemera ndetse mushake dukorane ariko nyine biracyari muri projet tu. ufite projet na Gisa cy'Inganzo? biracyari muri projet mu bitekerezo byanjye ko nshobora kuzamusura tugakorana projet. kandi ntabwo yabyanga? ntabwo yabyanga. ntabwo ari umuntu nyine ujya wiyemera nyine aho ngaho nyine. inde? Gisa cy'Inganzo ntabwo ari umuntu ujya wiyemera ubu buryo nyine nabashije nyine kuba namwumva nyine. kunze kuba muri kuvugana se? rimwe na rimwe tu. nta wundi abandi bose ubona ari aba fake? oya sinavuga ko ari aba fake sibyo. ntabwo wakishima ahantu utagera. wishima ahantu ubasha gushyikira. mbese mvuge ngo Bruce Melody mwavuga niki? kubera iki se ntacyo mwavuga? ntakije Bruce Melody si umuhanzi ukaba umuhanzi nyine ni umuhanzi ariko abantu babyifuza ni benshi. ni benshi cyane kabisa. ahubwo wowe ntabwo umwemera? oya kenshi na kenshi urebye no kuri telefone yanjye ni Bruce Melody arimo cyane. mwita Eyo Boy. yo watubwiye projet ufite, watubwiye ko wenda gushyira hanze video 3 harya? video 3. ubuse ukuntu ufata music nyarwanda uyifata nk'akazi cyangwa uyikora nk'ibintu, uyifata nk'ibintu nyine byo kwenjoyinga nawe uyifata gute ubundi? njyewe music nyarwanda mifata nk'akazi tu. ubikora nk'akazi? nta kandi kazi se wenda ukora ku ruhande? akandi kazi akazi kaba gahari ariko nyine gasa nyine nk'akahagaze muri ibi nyine turimo nyine. none se ni gute uyibona muri rusange music nyarwanda? music nyarwanda music nyarwanda yabaye nka business. ntago tuvuye mu rugero itangazamakuru ntiwacyegera utagize ute udafite mbese nka mitiwe mbese niko nyine bajya banabivuga tu. ariko ntabwo ari bose. ntabwo ari bose. ntabwo ari bose ariko nyine ukuntu kibimeze nawe ubwawe ubu byibonera tu. uzakunde kureba hari umuntu kenshi na kenshi ukunda kujya kuri radiyo n'umwe ngo bamucishe ku kiganiro nyine n'umwe ushaka kuzajyanamo iyo n'indirimbo n'inshuro zigera muri 5 bayanga. oya ubahereza CD ukagira nyine ngo baragira ute ngo barayishyira mu nuza mu mashini bazisevinga mwiri zindi habuka umva ukazarinda wagira ute se nukumara imyaka mirena mirero utari wumva indirimbo yawe kuri radio n'umunsi n'umwe kandi warazijyanye. bivuze ngo itangazamakuru ryo mu Rwanda rinenga? oya kandi urinenga? oya ntago ndinenga ahubwo vuga ngo sibyo. ntago bapfaga kugira ute kwakira nyine uwari wese nyine. ntago ari kurinenga ariko ntago nyine apfa kwakira uwari wese nyine ngo wari wese apfa kuzana ikintu ngo apfe kugira ikintu atu. hari ahantu se wigeze ujyana wenda flash cyangwa se indirimbo yawe
hari n'igeze ujyana indirimbo yawe bakayanga cyangwa se bakayifata ukumva ntibayikina? oya sinavuga yuko ari ikintu nigeze kujyana nabwo njya numva tubabivuga. Ujya wumva abantu babivuga kandi ntabwo bakubeshya. Ibintu bihuriye abantu babiri ntabwo bari bikabye. Ntabwo bambeshya buriya nibyo. Pezi nose nakubeshya gute? Sinari nabijyanayo. Sinari nabijyanayo ariko ukuntu iki bimeze tu. Numva nyine bajya babivuga tu. Ako gusa kuri radio ikintu nyine nabashije nyine kuba numva nyine yijyanye n'ikintu na kiguzi nyine. Ariko nyine kugikina nyine bikaba nyine ikibazo nyine. Cyangwa buriya bafite izindi ndirimbo nyinshi cyane. Wasanga baba bafite indirimbo nyinshi n'ibindi biganiro, urumva ntabwo baguma mu bintu byo gukina indirimbo. Sinzi tu nozi kutagira ute kutabatekerereza. Ariko ntibavuga gukina indirimbo, bavuga gucuranga indirimbo, nari nibagiwe. Ntabwo babatekerereza byo. Ntabwo babatekerereza. Wenda ari igihe baba bafite nka projet nyinshi. Bari kuvuga ati reka izi projet tuzigire ute tuzirangije zive mu nzira. Wagira ngo bazikuye mu nzira bakabona n'abandi baraje. Buriya yindi yaje cyagiye bafite projet. Buriya wasanga bagira ute batabona umwanya wo kuyijyaho bitewe nuko babonye izindi cyashya nyine zije barangije ibyo barimo tu. Niko ndi kubitekereza ariko ntabwo ariko bimeze sinzi. Ntabwo nabatekerereza. Ntabwo ujya upanga gukorana n'abahanzi bo hanze se ko bambwiye bo mu Rwanda gusa? Bo hanze uretse umwe tu nabashe kuba nagerageza tu. Inde Burna Boy? Oya nawe tu oya rano rundi rwego rano rundi rwego rukaze. Ninde wabashe wajya undi tu nabashe oya ntabwo ngiye nakikina ngiye sinjya mbeshya. Cyangwa bariya barezi ntabwo bakorana nabo? Bariya se ayo mahirwe sinyabonye buriya kandi ubapinga. Oya urazi uri kureba uriya umuntu aramutse sibyo. Umuntu aramutse akubonye nyine urimo ugenda nyine sibyo. Ntagire ute naca imbere yawe keshi na keshi ukabona nyine agera akatira ahandi hantu nyine sibyo. Ntabwo abagusuzuguye ahubwo abagutinya. Kubera iki se? Kubera iki? Wigeze wandikira wenda Diamond yanga kugusubiza nk'ubwo uti nshaka ko dukorana ingoma? Ntabwo nari nabigerageza. Wowe uzabigerageza urebe. Ntabwo nari nabigerageza ariko njye ntabwo nakikina ngo mpfe kubeshya. Yahita akubwira ati ahubwo wishaka ryari sangaye. Tuzakorere he? Nyine ntabwo nari nabigerageza njye sinakikina. Zarabura iki? Harabura iki? Imbere y'amaso y'abanyarwanda nyine buriya wabona nabeshya. Ntabwo nabeshya kabisa. Ni nk'icyo kintu se kiba kikubangamira mu muziki wawe cyangwa se mu buhanzi bwawe? Ikintu kigiye kimbangamira keshi na keshi nuko ujya gukoresha ikintu nyine ahantu wajya kugikoresha kikaza kimeze nabi kandi ugira ute watanze amafaranga nyine mwumvikanye nyine. Wishyura mbere se cyangwa wishyura nyuma? Wishyura mbere. Oya ntabwo bavuga ko wishyura nyine mbere nyine. Wowe wishyura avance ukihagera. Andi nyine ukazayazana nyine ibintu byawe nyine byararangiye. None se usanze ibintu bimeze naho ukayamwimuka ahubwo ati nsubiza nayo naguhaye? Wasubira keshi na keshi bitewe n'uburyo uri kumva wowe ubwawe ushobora kuba warayikoze sibyo. Warakoze ikintu nyine ukumva nyine ko kirenze nyine ariko wakigeze nyine mu bafana bawe bagahita bavuga ati iki kintu kimeze nabi cyane. Bitewe nuko ubagize ute ubagiye muri studio nyine ntago wajya muri studio ngo usange umuntu wagukoreye indirimbo ari we gusa urimo. Usangamo abandi bantu nyine ugeramo bitewe nuko wa mu pro nyine urimo aba ari kumwe n'abandi bantu bacyumva kumva barayagaye ngo ni cyiza nawe ubwawe nyine bikagwira ute bikagutera mbese kumva uko wishimye ko wakoze nyine ikintu nyine cyiza nyine kandi utabikunze wajya nyine wowe ntabwo bavuga ati ngo ntabwo ugikunze bitewe nuko barimo abantu barenga umwe iyo bavuze ati iki kintu ni cyiza
ntago wagira ute nawe wahakanaga ikintu nyine wumva kana ari cyiza tu ariko nyine ari gihe nyine ntago ubasha kuba wumva amakosa nyine yose nyine harimo nyine bitewe nuko aba ari mu kavuyo aho kenshi na kenshi iyo ugifashe tuwe wicaye nyine ng'ahantu hamwe nibwo wumva amakosa nyine harimo nyine niho kenshi na kenshi wumvaga nyine iyi ndirimbo ngo yari yasohotse ngo runaka yasohoye indirimbo ngo yayisubijeyo nyine icyo nyine ko nyine biba bimeze tu njye ntabwo ibyo bintu mba mbizi buriya wari uri kumbwira ukuntu abanyamakuru ushobora kubajyanira ikintu ntibagikine wowe wumva hakorwa iki kugira ngo n'abo bahanzi wenda bashyashya cyangwa se bataratangira kumenyekana indirimbo yabo niba bayijyanye kuri radiyo ikintu cyangwa kuri televiziyo ikinwe wumva ari iki cyakorwa nyine bashobora kureba bakavuga ati aba bo mbese ukuntu ikintu bimeze iyo uramutse uri hasi kenshi na kenshi iyo uri hasi uwo ari we wese nyine ntabwo nyine akunda kuguheza nyine agaciro ariko nyine iyo ufite izina icyabwira gikinwa ikintu nyine njye nari nshaka nyine kuvuga nyine abantu rega bafite intuza izina undi baca umugani mu kinyarwanda ngo n'izibika zari amagi zari amagi abo bantu bafite izina ntabwo bavutse barifite hari bashobora kuba hari baratanze ako kantu nk'uko bivuga bashobora kuba hari abataragatanze ariko uko nkurikije amakuru ufite urambwira uti bisaba ko utanga akantu kugira ngo indirimbo yawe ikinwe ndi kukubaza ni ikihe kintu wumva cyakorwa kugira ngo iyo myumvire y'abanyamakuru ihinduke bateze umuziki imbere w'abantu bari kuzamuka ikintu cyakorwa ni ukuba muri wo nyine bakumva yuko uwo ari wese wabuzanye ikintu sibyo bashobora kuba wagira ute bakumva amagambo arimo bakumva nyine n'ibintu nyine birimo nyine akavuga ati se iki kintu nubwo tugiye kugikina gutya cyagira ute cyakubaka nyine abanyarwanda nyine bakagira ute bakumva nyine birabashimishije mbese bajya babanza bakayumva bakumva ubutumwa burimo barangiza kumva ubutumwa burimo bakavuga ati iki kintu nyine tucyanze kugicisha kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo bitewe nyine n'ibintu nyine birimo ariko ngo ugiririmba n'indirimbo z'Imana gospel nayo njye ngerageza tu uririmba indirimbo z'Imana n'iz'isi byose tu ndakora tu nta kibazo nabirenze takaririmbo k'Imana gashyashya arya ni cyashya buriya ra ni cyashya tu bayita ngo iki kugira ngo n'abafana bawe bayita ni wowe rugira ngewe rugira ni wowe rugira ngewe rugira ni wowe Mana ni wowe rugira Yesu inge Mana oya ntago ariho ndi kuvuga ndi kuvuga Imana ntago nabyumvise bitewe nuko impamvu nari ndi kuvuga ati ni wowe rugira ni wowe rugira nyine ukumva nyine uri kuvuga ati ni njye zibyo nuko nzabashe kuba nabisobanura ubihuza gute kuririmba indirimbo z'Imana indirimbo z'isi kenshi na kenshi bijya binshimisha cyane ukuntu bihuza abahanzi benshi bafata decision bakavuga ati ngiye muri gospel undi ati ngiye mu ndirimbo zisanzwe nyine z'ubuzima busanzwe wowe byose ubikorera gute icyarimwe nyine ukuntu kimeze uyu mwuka mubasha kuba nahumeka iyi saha ni Imana tu ibyo ndabyumva uhumeka Imana uhumeka Imana oya reka mbikusobanure neza bavuze ngo umwuka uhumeka ngo ni Imana uhumeka Imana kandi ukuntu kimeze mu kuramuka kwanjye ni Imana ibabigizemo uruhare ibyo ndabyumva cyane ese kubera iki wakomeza ugakora izindi ndirimbo indirimbo nyine zisanzwe nyine ntagire n'imwe ubasha kuba wagira ute wakora wivuga ati ushimira nyine Imana nyine aho ugeze n'ibintu nyine ari umuntu utabashe kuramuka umwuka we wowe ukaba waramutse nose mu rwego rwo gushimira Imana
wabigenza ute utaririmbye indirimbo? abantu bose bashimira Imana se bararirimba? Oya, hari igihe waba udafite iyo mpano yo kuririmba ariko ufite indi. Ushatse kuvuga ko bano bahanzi bataririmba indirimbo z'Imana bo batajya bayishimira kuko bataririmbira Imana? Oya, urase uri kureba ariho ikishirisha abahanzi baba bafite nyine imyitwarire y'imeze ukuntu nyine. Hari umuntu uri kuvuga ati se nindamuka ndirimbye indirimbo ihimbaza Imana mu kariyeri yanjye irahitizima. Nibashe kuba yagira ute yabikora tu nk'uko abitekereza, ahubwo akagira ute akaba ibihindura mu bindi bintu nyine. Indirimbo zawe zose ni iyo ukunda? Indirimbo zanjye zose ni nyinshi ariko nyine indirimbo irengeje izindi numva nyine uwari wese yumva kumva yakomeza nyine mu matwi ye. Indirimbo yitwa Uzajya Ubyemera. Kubera icyo ariyo ukunda? Nuko yasohotse nageze nyine nagiye kuyikora nagera nko ngasanga nyine bari kuyiririmba bambonaho bakayiririmba. Nanjye bituma nyine nyikunda nyine cyane. Nese ikihe kintu cyari kigushimisha mu muziki? Ikintu se ikintu cyagishimisha mu muziki ni kwa kundi imba ndi kugenda nkumva eyo boy buri wese avuga eyo boy, numva nyine umuziki gwaba gwaramaye nyine izina ibasha kuba ryagira ute ryanshimisha tu. None se ntago uba ubana n'umugore cyangwa ubana n'ababyeyi? Njye mbana na mere tu. Ese nk'iwanyu ntago bijyayo bibarakaza cyangwa se ukavuga ati umwana wacu yabaye ikirara? Myumvire yari iriho mu minsi yashize, abantu kenshi bari bafite imyumvire ko umwana wabo niba agiye mu muziki bavuga ngo ahindutse ikirara. Wowe ntago ariko byagenze? Okay, ntago umubyeyi wari we wese ntago yifuza ko umwana ajya mu muziki. Uwo ari we wese? n'ababikora nyine bakabashimisha nyine baba barabimanje tu kubivuga tu. Wowe byagenze gute se? Njye ubwanjye se byarangoye cyane. Baravuze ati buriya kujya mu muziki ngo ni inzoga n'itabi n'iki nyine n'inda nyine ziri aho ngaho nyine, ariko uko babitekereje ntabwo ariko babisanze. Babonye yuko ikintu kijyanye ari umuziki gusa tu. Babona kubyemera? Babonye naho ntabwo bajya babyishimira cyane tu. Ariko nta kundi uba wumva uzakomeza? Ni agahezo k'ababyeyi. Mwese uzaguma mu muziki witandukanye n'ababyeyi? Mbonye bitangiye kuba ikibazo nakatira umubyeyi. Umubyeyi kuba ufite umubyeyi biba bihenze. Boy, iryo ryinyo se ryabaye iki? Iryo ryinyo rya iyi si ntuyizi? Eko bagukubise icupa se? Oya, nakoze impanuka. Kangane kabisa. Nariyagiye twavuyemo rimwe ntari bibwo kibi nuko hari kuvaho menshi. Icyo mbasha kuba nashimira Imana nuko kugeza n'isaha kuba nyumeka umwuka w'abazima. Impanuka nakoze yarari yatanje. Icyo babwira abanyarwanda se bagukurikiye kuri televiziyo? Kinabwira abanyarwanda nuko nshobora kubabwira yuko mu meza ngari yari imbere video 3 uzabatamo. Izo nzabatamo kuri channel yitwa Eyo Boy. Warabyishimiye tu none abasha tukureba ibihari atere na comment avuga ati iki kintu kimeze nabi kimeze neza. Nabona kimeze neza akore share tu na like nabyo biremewe tu. Ahubwo tu umuntu urabasha kuba yahagera tunagenda atavuze. Nagenda atavuze kabisa.
kuri channel yitwa Eyo Boy. Eyo Boy Urasanga imiziki myiza cyane, hariho n'indirimbo z'Imana zose zakozwe n'uyu muhanzi wacu. zirahari kabisa. Abantu bakunda Imana n'abakunda izisanzwe tu barareba bambwire bakubiteho comment biba bikenewe avuga ati Eyo Boy ndi kubona mu bintu urimo niba ari gospel ijyemo niba ari zisanzwe bijyemo izo comment ndazikeneye. Kandi we nturibona ntabwo uribonera kandi abafana ni mwe ba boss bacu. nibo babahemba kabisa, abafana nibo ba boss bacu kabisa. uri umufana aramutse avuze ati umva kabisa ibyo bintu ni nta nubwo binakubereye kabisa, wahita ubireka. bagiye barabikubwira bati none ubona icyo bimeze ngiye kwigana abandi bitari ngombwa. bavuga kwigana ariko ubona icyo bimeze ari ikintu nyine nawe nyine ukora ukishimiye nyine muri wowe. abantu nyine bakubona agahita bavuga ati nushaka ubivemo hakiri kare mwa kabo bivuyemo. none si ukuntu icyo bimeze nubwo bajya bavuga ati nk'abacanege ntabwo bajya babura. ako nyine abantu nka 3 bashaka kuguca intege sibyo. babiri bakakubwira ati wowe ukomeza ati twe tukuri inyuma tu. wapfa ati uri umwe nyine urukomeza kuvuga kuriya ntacyo yabigize ute nta kintu atwara ibyanjye tu. ko bimeze kabisa, ari ntuzacika intege nabibonye ko ufite impano. ibyo gucika intege ntabwo byashoboka kabisa. Eyo Boy yo wakoze cyane rero kudusura kuri channel yitwa Mbere Urwego TV. abantu badukurikiye mujye gukora subscribe kuri Mbere Urwego TV, mukore subscribe kuri Eyo Boy kandi no kuri notification. Tudukeneye kabisa ibitekerezo byanyu kabisa. ndagushimiye cyane rero, Imana iguhe umugisha kandi kugenda imbere mu byo ukora byose. murakoze cyane n'abantu badukurikiye. ikintu kimwe nabasaba nuko bashobora gukora subscribe, bakora na share na comment byose kuri Mbere Urwego TV no kuri Eyo Boy batabyibagiwe. bakajya nyine bagakubita comment bakavuga ati se ucyane ko niyumva ati niba ndikubona bimeze neza ukagira ute nawe ngagira umurava wo gukora ikindi kintu kirenzeho bitewe nuko ntago waba wakoze ikintu nyine cyiza nyine ngo ujye gukora ikiri munsi y'aho ngaho, ahubwo ukora ikindi kintu kiri hejuru kugira uwo ari wese nyine azarakira akavuga ati none wa muhungu wacu twumva n'izina Eyo Boy nyine ni umuhungu nyine ari gutera imbere. ati wa muhungu wacu noneho yaje kabisa. nicyagiye nyine ujya mu bintu ukajya nko mu gitaramo runaka ukabona nyine abafana nyine baruzuye nyine bari kuvuga ati Eyo Boy umva biba bishimishije cyane kabisa. nibyo ngibyo mbere yuko mbasezera za share ziba zikeneye, comment ziba zikenewe. nibyo nyine umuntu nyine avuze ati mutumva cyangwa mwumvishe nkaba mwumvishe ko ndi kubabeshya ushaka gutera comment ukavuga ati iki kintu wabeshije muhungu. aho ngaho tu agira ute nawe nkamenya nyine ukuri nyine. wakoze cyane. merci.